Mwifurize rero umugoroba mwiza nshuti mukunzi wa Lazo TV show, reka twizere ko kandi waniriwe neza, ni nako tuguhaye ikaze mu makuru n'ibiganiro byacu bigezweho muri aya masaha. Tukaba tugiye kurebera hamwe update zikomeje kugenda zigaragara na makuru n'ubundi akomeje kugenda avugwa hirya no hino, akaba ari amakuru rwose akomeye, akaba ari amakuru yihutirwa cyane, akaba ari amakuru nifuje yuko twese turebera hamwe kugira ngo tubashe gusobanukirwa uburyo ibintu bihagaze. Byerukana dushimangira tunemeza neza yuko n'ubundi umujyi wa Sake wakomeje kugenda winjira mu maboko y'umutwe wa M23 nk'uko amakuru akomeje kugenda tugera bivuga. Ariko kandi kugeza amagingo aya ngayo uko byagenda kose, n'ubundi haba hari n'andi makuru menshi akomeje kugenda agaragara. Ubuyobozi bw'igisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Kongo bwakomeje kugenda bishimangira bunagaragaza neza yuko n'ubundi bwa bwiteguye kongera kugaba ibitero bishya n'ubundi ku mutwe wa M23 mu rwego rwo kugira ngo n'ubundi babashe kwambura ibice byinshi cyane bigiye bitandukanye. Ibi byabaye nyuma yuko n'ubundi uyu mutwe wa M23 umaze kugenda ufata ibice byinshi bigiye bitandukanye hano ku butaka bwa Kongo, ndetse kugeza amagingo aya ngaya umujyi wa Sake nawo ukaburi mu mitwe ukaburi mu mijyi yamaze kugenda ifatwa cyangwa se yamaze kugenda yigarurirwa n'ubundi n'uyu mutwe wa M23 nk'uko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga. Kugeza amagingo aya ngaya kandi nk'uko bikomeje kugenda bigaragara, imirwano irakomeye ndetse iranagerakomeje muri aka kanya nyuma y'uko n'ubundi M23 yagerageje n'ubundi gukusanya ndetse no kwigarurira ibindi bice byinshi cyane bigiye bitandukanye. Abatari bake bakaba baje kugenda bashimangira yuko n'ubundi igihe ari iki kugira ngo M23 ikomeje kugenda yigarurira ibice byinshi. Hagati kandi n'ubundi ntabwo ari igice cyane muri Sake gusa M23 yamaze kuba yakwigarurira, ahubwo hari n'ibindi bice byinshi cyane yakomeje kugenda yigarurira nk'uko amakuru akomeza kugenda tugeraho cyangwa se nk'uko biri kugenda bigaragara muri rusange. Ni nako kandi turaza kurebera hamwe byinshi byatangajwe n'umuvugizi wa guverinoma ya Repubulika Demokarasi ya Kongo, akaba minisitiri w'itumanaho n'itangazamakuru bwana Patrike Muyaya. Ni bwana Patrike Muyaya kugeza amagingo aya ngaya rero waje kugenda ashimangira ndetse anagaragaza neza yuko n'ubundi ngo iki gihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo kitakirajwe inshinga no gutera u Rwanda, aho n'ubundi yasubizaga bamwe mu bakongomani bishyuzaga perezida wabo Frigisi Kitseki Dikilombo wari warabasezeranyije yuko n'ubundi ngo agiye gufata ibice byinshi cyane bigiye bitandukanye byano ku butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo akabizamburiye umutwe wa M23 yarangiza agatangira kugabana ibitero ku gihugu cy'u Rwanda. Hanyuma yuko n'ubundi yabisezeranyije abanyekongo ubwo yiyamamazaga n'ubundi ari no gusoza ibikorwa byo kwiyamamaza n'ubundi mu matora y'umukuru w'igihugu yabaye mu minsi yashize, dore ko rwose ari mu mpera z'uku kwezi kwa 12 umwaka w'ibihumbi bibiri n'ubundi na 2023 nk'uko amakuru akomeza kugenda atugira abivuga. Kugeza ubu ngubu kandi yaje kuvuga yuko batakirajwe inshinga no kugaba ibitero mu Rwanda, ahubwo ngo bari kubaka ubuyobozi bukomeye ndetse no gukora ibishoboka byose kugira ngo babashe guhangana n'uyu mwanzi bita ko ari umwanzi bahanganye nawe. Kugeza magingo aya ngaya rero umutwe wa M23 ukomeje kugenda ugenzura ibice bigiye bitandukanye. Kwanza reka turebere hamwe amakuru akomeje kugenda avugwaho, bivugwa yuko abatanzania ndetse n'abarundi bari mu bantu baje gufurwa agashinyaguro nyuma yuko n'ubundi basa n'abagendeye n'ubundi mu bice bigiye bitandukanye cyangwa se basa n'abagendeye n'ubundi muri gahunda cyangwa se n'abajyanye n'iriya drone yari irashwe muri rusange. Ikaze uwo dukurikira uri hano mu Rwanda by'umwihariko mu mujyi wa Kigali mu burasirazuba bw'u Rwanda mu burengera bwaryo amajyepfo ndetse n'amajyaruguru haba dukurikira muri bindi bice bigiye bitandukanye. Mwese reka mbifurize kugubwa neza haba ku mugabane wa Afurika, ku mugabane w'Uburayi, Asia, Australia, Amerika ndetse n'ahandi hose. Reka nkwifurize kugubwa neza kandi nkwifurize amahoro y'Imana cyane. Reka nkwibutse gukanda subscribe cyangwa se abone kuri YouTube channel yacu kugira ngo ubashe kuzajya ukurikira amakuru n'ibiganiro byacu tugera tubagezaho umunsi ku munsi. Ariko kandi nkwibutse gutanga igitekerezo, nkwibutse gukanda like kugira ngo ibiganiro byacu ubashe kuzajya ubikurikira mu buryo buhoraho cyangwa se ubashe kuzajya ukurikira amakuru n'ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Ndakwibutsa ko dufite groupe ya WhatsApp rwose ushobora kwinjiramo ubundi bagatangira kubana natwe mu makuru n'ibiganiro tsinda tubagezaho. Reka nkubwire kandi yuko n'ubundi kugeza amagingo aya ngaya n'ubundi ushobora gutanga igitekerezo ubundi ibiganiro byacu kanawana ukaba wanabisangiza n'ubundi ku nshuti zawe zigiye zitandukanye. Reka turebere hamwe rero amakuru akomeje kugenda agaragara, turebere hamwe amakuru akomeje kugenda avugwa muri
rusange kugeza amagingo ayangaye nkuko bikomeje kugenda bigaragara cyangwa se nkuko amakuru akomeje kugenda abivuga umutwe wa M23 urakomeza kugenzura ibice byinshi cyane bijye bitandukanye turi n'ubundi kwa gatatu tariki ya 7 y'ukwezi kwa kabiri umwaka w'2024 M23 yigeruye uduce twinshi cyane twano muri tetwari ya Masisi n'ubundi aho kugeza amagingo ayangaye baje kugenda bafata ibice byinshi cyane bijye bitandukanye nkuko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga Perezida w'umutwe wa M23 Bwana Irabisoje yatangaje ko ingabo zawo rero zigaruriye ibindi bice byari mu maboko y'ingabo za leta nyuma yo kugabwaho n'ubundi bitero Bwana Irabisoje rero yifashishije urubuga rwa Twitter cyangwa se X yavuze ko n'ubundi mu gitondo n'ubundi yavuze ko mu gitondo cyo kuri uyu wa 7 Gashyantare 2024 ingabo za leta n'imitwe bifatanya n'ubundi zagabye ibitero bikomeye cyane kuri uwo mutwe wa M23 mu bice bya Mushaki ni ndi bizengurutse ndetse abaturage b'inzira karengane bikabagiraho ingaruka aho bivugwa yuko abaturage benshi bongiye guhunga ku buryo bukomeye cyane yavuze ko rero uwo mutwe wirwanyeho ugasubiza umwanzi inyuma ukigarurira tumwe mu duceje twinshi twari mu maboko y'ingabo za leta yagize ati M23 yasubije umwanzi inyuma iramutsinda ndetse M23 yaje gufata n'utundi duce twinshi cyane tugiye dutandukanye arimo n'ubundi aho bakundaga gukoresha cyangwa se bakundaga kwifashisha bagaba ibitero ingabo zacu rero zafashe ibice byose byanturu haba muri noro ya mbere noro ya kabiri ndetse na gace kazwi cyane kifashishwaga hano muri urwo rugamba kahano hasanzwe hitwa kwa Madimba hejuru n'ubundi yasake kugeza amagingo ya ngaza peza Irabisoje kandi yavuze ko kuri ubu ngubo ingabo za Kongo nabo bafatanyije n'ubundi ngo batazongera kubasha kwigaba cyangwa se kugaba ibitero n'ubundi ku baturage baturiye muri utwo duce ibyo bibaye nyuma yuko rero kuri uyu wa gatanu ugashyanare hatiranye inama idasanzwe yiga ku mutekano wa Goma yayoboye na Perezida Félix Antoine Tshisekedi Chilombo yitabirwa n'ubundi n'abandi bayobozi bagiye batandukanye nkuko amakuru agiye atandukanye akomeza kugenda atugeraho abivuga nkuko rero kandi bikomeje kugenda abinavugwa akaba ari inama yitabiriwe n'abarimo Minisitiri w'Ingabo Jean Pierre Bemba n'abasirikare bakuru n'ubundi hamwe n'abapolisi bakuru ni inama kandi yabaye biturutse hanini ku kuba mu mpera z'icyumweru gishize umutwe witwaje intwari wa M23 n'ubundi warafashe agace ka Shasha kegereye n'ubundi ikiyaga cya Kivu ibyatumye umuhanda munini uhuza Goma ndetse na Sake na Minova ufungwa ku buryo budasubirwaho abantu benshi batangiye kugenda batekereza uburyo M23 yatangiye izenguruka uyu mujyi wa Sake bikaba byaje no kurangira n'ubundi wigaruriye batangira kugenda base batangaza banemeza neza yuko n'ubundi uburyo uyu mujyi wafashwe ari nako n'ubundi uyu mujyi wa Goma nawo waba ugiye gufatwa muri rusange kugeza ubu ngubu rero nkuko bikomeje kugenda bigaragara cyangwa se nkuko bikomeje kugenda byemezwa n'abatari bakeya abaturage bongeye guhunga ku buryo bukomeye cyane ariko kandi abandi nabo batangira kugenda bashimangira yuko n'ubundi uko byagenda kose nubwo hakomeje kugenda bintambara cyangwa se ibintu bikomeje kugenda bihindura isura M23 n'ubundi ngikomeje gutabara abaturage nkuko n'ubutumwa bwayo cyangwa se nkuko itangazo ryayo n'ubundi rikomeza kugenda ribivuga hagata kandi muyaya yatangaje ko ikifu uzo cyakisekedi cyo gushoza intambara ku Rwanda kitagishoboka cyangwa se kitashoboka ano muvugizi wa guverinoma ya Republika ya Demokarasi ya Kongo akaba ministre w'itumanaho n'itangazamakuru bwana Patrick Muyaya yatangaje ku cyifuzo cya perezida wabo Félix Antoine Tshisekedi Chilombo cyo gushoza intambara ku Rwanda kitashoboka Tshisekedi ubwo rero yiyamamazaga kuyobora iki gihugu cya Republika ya Demokarasi ya Kongo muri manda ya kabiri hari ku itariki ya 18 ukuboza 2023 yatangaje ko azasaba inteko ishinga amategeko akumuhura uruhushya arwo gushoza intambara mu gihugu cy'u Rwanda mu gihe n'ubundi haba hari igisasu cy'umutwe n'ubundi witwaje intwaro wa M23 cyangwa se mu mujyi wa Goma hakaba hagwa igisasu wahita basaba n'ubundi bufasha n'uburenganzira bwo kuba yagaba ibitero ku Rwanda yagize ati isasu rya mbere ryabo niregwa n'ubundi muri Goma cyangwa se muri Kongo igoma cyangwa se igafatwa nzahuriza hamwe n'ubundi abagize inteko ishinga amategeko n'ubundi basaba uruhushya rwo
rwo gutangiza intambara ku Rwanda muri rusange. Aya magambo Kisekedi yasuyemo uwo munsi ubwo nubundi yari mu kiganiro kuri Top Congo FM, imwe muri imwe mu maradiyo akomeye cyane. Ubwo nubundi yarari muri icyo kiganiro asobanura ko igisirikare cya Congo gifite ubushobozi bwo kurasa mu mujyi wa Kigali bidasabye yuko nubundi kiva Igoma cyangwa se ikinjasa. Anga kandi biranyibutsa mbere yawo gatoya kimwe mu biganiro yagiranye n'ubundi na radio mpuzamahanga y'abafaransa izwi nka RFI, ariko kandi yaje kugirana n'ikiganiro na radio na televiziyo n'ubundi y'abafaransa izwi nka France 20 Country. Mu kiganiro rero muri icyo kiganiro yashomanuye ko hari drone yamaze kugura ku buryo bukomeye cyane, ko kandi akaba ari drone zigomba kwifashishwa by'umwihariko n'ubundi mu rugamba n'ubundi rwo gufasha cyangwa se rwo guhangana n'uyu mutwe wa M23. Ariko kandi avuga yuko drone yaguze ngatarizo guhangana by'umwihariko cyangwa se gucunga umutekano wa Congo, ahubwo ngo arizo gukora ibishoboka byose kugira ngo nubundi zibashe kuzamufasha kugaba ibitero mu gihugu cy'u Rwanda. Yabajije rero muyaya impamvu Kisekedi atasabye inteko uruhushya rwo gushoza intambara. Aba nababazaga bwana Patrick Muyaya ngo nubundi bamubajije impamvu Kisekedi atasabye uruhushya inteko ishinga amategeko nubundi kugira ngo nubundi atangize intambara ku gihugu cy'u Rwanda nyuma yaho iki gisasu cya mbere kiguye muri Mugunga. Asubiza nubundi ko mu nzego za RDC ngo hari gukorwa amavugurura atatuma nubundi cyifuzo cy'uyu mukuru w'igihugu n'ubundi gishyirwa mu bikorwa nk'uko yari yabipanze. Bagana Patrick Muyaya ati turi mu bikorwa n'ubundi bya gisirikare, ariko hari ibigenderwaho n'ubundi ntabwo intambara yatangazwa, murabizi ko turi mu cyiciro n'ubundi cyo gushyiraho inzego nshya. Perezida wa Repubulika yarabyifuje, ariko hashingiwe n'ubundi ku itegeko nshinga ntabwo twabikora. Icy'ingenzi cyane ibyo ntabwo n'ubundi byaba muri iki gihe. Turi kuzenguruka hirya no hino, turi gukora amavugurura, turi gukora mu buryo bwinshi cyane bugiye butandukanye, dushyiramo n'imbaraga kugira ngo nubundi tubashe kugira ngo igisirikare cyacu kibashe gutanga umusaruro ndetse no gutsinda umutwe wa M23. Uyu muvugizi wa guverinoma akaba minisitiri w'itumanaho n'itangazamakuru wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yatangaje ko ingabo z'igihugu cyabo zikurasa ku birindiro bya M23 zifashishije intwaro zigezweho. Ati twavuga ko nubundi buri kimwe kiri gukorwa kandi turi guhiga umwanzi aho ari hose kugira ngo nubundi tugarure umutekano mu gihugu cyacu. Amagambo ya Kisekedi rero ashingira ku myumvire y'uko umutwe wa M23 ufashwa n'ingabo z'u Rwanda ni kirigo leta y'u Rwanda yateye utwatsi kuva kera na kare, isobanura ko nubundi idashobora kwivanga mu bibazo bwite by'Abanyekongo. Ahanga rero hari mu kiganiro n'itangazamakuru n'ubundi bwo yarari kumwe n'abandi bayobozi bagiye batandukanye, harimo n'ubundi n'umuvugizi w'igisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Kongo Sivani Ekenge Bomusa, aho bari bicaye ku meza amwe n'ubundi bari mu kiganiro n'itangazamakuru, aho bahatwaga ibibazo byinshi cyane bigiye bitandukanye. Gusa kugeza magingo aya ngaya, uyu mugabo witwa Bagana Patrick Muyaya waje kugenda ashimangira yuko umutwe wa M23 n'ubundi ngo waba wabashije kugenda utsindwa ku buryo bukomeye cyane, yaje gutanyumuzwa n'abayobozi benshi cyane bagiye batandukanye ndetse n'umuvugizi n'ubundi wa M23 mu bya gisirikare bwana Awiri Ngoma cyangwa se Lieutenant Colonel Awiri Ngoma, waje kugenda ashimangira ndetse nagaragaza neza yuko n'ubundi uyu mugabo byatangaje bidahuye, ndetse aza no gushimangira yuko n'ubundi kugeza amagingo aya ngaya umutwe wa M23 ukomeje kugenzura ibice byinshi, ndetse ngo nta na santimetero n'imwe mu bice bafashe n'ubundi bigeze barekura. Kugeza ubu ngubu rero update zikomeje kugenda zigarukaho n'ifatwa ry'umujyi wa Sake. Uyu mujyi wa Sake murabizi ko twakomeje kugenda tubigarukaho, aho abaturage baje kugenda bahunga ku buryo bukomeye cyane, ndetse kugeza magingo aya ngaya abatari bakeya bakaba bakomeje kugenda bahungira mu bice bya Goma. Abarwanyi ba M23 batangaje ko rero biteguye gusubira inyuma mu gihe n'ubundi cyose guverinoma ya Congo yaba irekeye aho kugaba ibitero muri rusange. Mu itangazo ryashyizweho umukono rero na bwana Lawrence Kanyuka, nk'uko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga cyangwa se nk'uko amakuru akomeza kugenda abigaragaza, uyu ni umuvugizi w'umutwe wa M23 mu bya politike, akaba yasohoye itangazo rivuga ko rero aba barwanyi ngo nta gahunda yo gufata Goma bafite nk'uko leta ya Congo igenda ibikwirakwiza cyangwa se ikwirakwiza icengeza amatwara ryayo. Icyakora ngo mu gihe n'ubundi baba bakomeje kubarasaho bako bagakomeza imirwano, ngo nta kabuza uyu mujyi nabo baraza kuwufata.
uyu mutwe rero wibombiye muri Alliance Fleuve Congo uvuga ko rero ushaka amahoro binyuze mu biganiro bya politike n'igisubizo kiramye ikanahamagarira n'ubundi imiryango mpuzamahanga n'abayobozi rero mu karere gushyigikira n'ubundi izo mbaraga zo kugarura amahoro n'umutekano muri Burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Congo. Iri tangazo rije nyuma y'uko n'ubundi abarwanyi bayi 23 bivugwa ko n'ubundi bakomeje imirwano ibahanganishije na FARDC ndetse n'ihuriro ryabo ku buryo n'ubundi ngo habura agato n'ubundi ngo uyu mutwe n'ubundi uwigarurire cyangwa se werekeza hano muri uyu mujyi wa Goma nyuma y'uko bamaze kugenda bacakira uyu mujyi wa Sake. Ni umujyi kandi n'ubundi wa Sake ufite icyuvuze muri Kivu y'Amajyaruguru kuko n'ubundi uri mu marembo ya Goma. Abaturage rero uruvunganzoka bakaba bamaze guhunga imirwano berekeza I Goma, ariko kandi amakuru ahari nuko n'ubundi uyu mujyi wamaze kuba wamaze gufatwa ku buryo bukomeye cyane nyuma y'uko imihanda yose yinjira muri Goma ndetse n'impande zose zazengurutse zamaze kugenda azifatwa. Ni nako kandi kugeza magingo ya ngaya bamwe mu basirikare bo muri Tanzania n'ubundi baje kurwana mu ruhande n'ubundi rwo muri Sadeke baje guhura n'akaga gakomeye cyane nyuma y'uko baje kugutwa, ariko kandi kugeza magingo ya ngaya nk'uko amakuru akomeza kugenda tugira habivuga akaba baje kugotanwa n'ubwato bwabo mu gihe izimwe mu nzira bari basigiranye ari inzira z'amazi kandi bikaba bivugwa y'uko ngo bari bazanye ubufasha bukomeye cyane. Kugeza magingo aya ngaya kandi iyi mirwano ikomeje kugenda iba ni imirwano isukira n'ubundi ya 23 gufata n'ubundi ibindi bice bigiye bitandukanye nyuma yo gufata Sake, aho n'ubundi yabyukiye n'ubundi mu mirwano n'ubundi mu duce tugiye dutandukanye nka Mushaki ndetse n'umunyengero zaho mu bitero bya bombe bishyira n'ubundi mu kaga ubuzima bw'abasivile bizagabwe na FARDC nk'uko byatangajwe na 23 mu gihe bivugwa ko n'ubundi mu gace ka Mugunga hongiye kugwa igisasu karundura umujyi wa Sake. Rero mu gihe waramuka n'ubundi ukomeje kuba mu moko ya 23 bizaba ari ikimenyetso na nyeganyizwa ko Goma nayo n'ubundi yaba igeze mu biganza bya 23 nubwo n'ubundi itangaza ko atari cyo igamije n'ubundi keretse ikomeje kuraswaho. Uyu mujyi kandi bivugwa ko urimo ibirindiro by'ingabo z'abarundi zivugwa gufasha ingabo za Congo FARDC n'imitwe yitwaza intwaro na Mayimayi FDLR n'urubyiruko rwibumbiye muri Wazalendo mu mirwano urundi bakomeje guhanganamo n'umutwe wa 23 biravugwa yuko aha naho hamaze kugenda hafatwa rudigikubita nyuma yuko n'ubundi M23 yabyutse iraswaho hanyuma ikaza gusubiza inyuma ibitero byari biyugarije bikaza kurangira n'ubundi ibashije gufata ibi bice byose. Kugeza magingo aya ngaya rero abaturage bo bakomeje guhunga bakaba bakomeje kugenda bashimangira banagaragaza neza yuko n'ubundi uyu mutwe wa 23 ngo nta kabuza ngo buri umwe wese yiteguye ndetse akomeje no kugenda kureba ibishoboka byose kugira ngo akomeje kureba ko yatsinda icyakora insinzi ku ruhande rw'ihuriro ry'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Congo iyigeragoye ndetse biranakomeye yuko n'ubundi babasha kuba bayigeraho nyuma yuko kugeza magingo aya ngaya batari bake bakomeje kugenda bashimangira bakanagaragaza neza yuko n'ubundi umutwe wa M23 n'ubundi ngo wabufite gahunda yo gufata Goma. Kugeza ubu nubwo batangaje ko badafite gahunda yo gufata Goma abandi bagiye batandukanye bakomeje kugenda bashimangira yuko n'ubundi yaba ari amayeri y'urugamba cyangwa se ari tekinike z'urugamba mu rwego rwo kugira ngo ku ruhande rw'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Congo babone yuko nta kibazo na gito yagihari nyamara mu gihe uyu mutwe ngo ushobora kuba ufite izindi tekinike zigiye zitandukanye zaba zihishe inyuma y'iburyo n'ubundi yibikomeje kugenda bigaragara. Kugeza amagingo aya ngaya rero umutwe wa M23 ukomeje kugenda ugaragaza ndetse unemeza neza yuko n'ubundi nta kabuza mu gihe wakomeza kugenda uraswa cyangwa se ibitero byakomeza kugenda byibasira abaturage n'ubundi bishobora kuza gutuma n'ibindi bice byose bikomeza kugenda bifatwa. Reka nkushimire nshuti mukunzi w'ibiganiro bya Razo TV Show mubwire ngo niba utarakanda subscribe cyangwa se sabone kuri YouTube channel yacu bikurinde none kugira ngo ubashe kuzajya ukurikira amakuru n'ibiganiro byacu. Reka nkubwire ngo niba utarakanda subscribe cyangwa se sabone bikurinde none kugira ngo ubashe kuzajya ukurikira amakuru n'ibiganiro byacu tugenda tubagezaho umunsi ku munsi dore yuko twibanda ku makuru agendanye n'umutekano politiki diplomasi ndetse n'ibindi aho tugomba kuzajya n'ubundi dukora ibishoboka byose kugira ngo n'ubundi tubashe kubagezaho ama update aho mukanya muraza kunyemerera tukaza kwifashisha mugenzi wacu imboni yacu irere hano ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo bwana Edi rwose ubwo narindi muri iki kiganiro narindi kubona agenda nkomanga ku murongo wa telefone kugira ngo abashe kumereza ama update nanye ndifuza kumenya uko umujyi wa
Masake umerewe uburyo ibintu bimeze nyuma yuko abatari bake bakomeje kugenda bashimangira ku uyu mujyi wa Sake usigariye aho uyu mujyi wa Sake n'ubundi ukomeje kugenda ubera aho ngaho uyu mujyi wa Sake ukomeje kugenda n'ubundi ukomeje kugenda n'ubundi uhura n'ibibazo bigiye bitandukanye ndetse kugeza amagingo aya ngaya abatari bakeya bakaba bamaze kugenda bawushiramo aho ibihumbi n'ibihumbi by'abaturage byo byamaze kugenda bifata iya mbere byamaze kugenda bikora iyo bwabaga kugira ngo bitangire guhunga no gukiza amagara yabo kugeza ubu ngubu rero benshi bati ihasigaye Goma nyuma yo gufata Sake uyu ni umujyi wa kabiri mu mijyi ikomeye cyane hano ku butaka bwa Congo ariko ukaba wafashwe mu rwenge bwinshi ukaba wafashwe muri siyasa nyinshi ariko kandi reka nkubwire ngo twongere gusubira mu masaha ari imbere aho turaza kurebera hamwe byinshi bikomeje kugenda bivugwa aho turaza kurebera hamwe n'ubundi turaza kurebera hamwe byinshi bikomeje kugenda bigaragara reka nkushimire nkomeze kukwifuriza umugoroba mwiza cyane.